amezi atatu abanza wenda gushyingirwa urya neza ukarya ibyuzuye. Wamara gushyingirwa hasigaye iminsi 3 ngo uteganye yuko ushobora gusama, ukongera ukavugurura imirire, imitekerereze n'imikorere n'imigambi. Ubwo mu masaha 72, amezi 3 igice cya mbere, amasaha 72 uri kwitegura gusama. Nyuma wamara kumenya ko wasamye, ukamenya kutegura indwara ubundi zikomoka he? Ubuzima iyo butokowe, iyo bwagize umuze, haba habaye iki? Binyurira hehe? Biza hehe? Bwa mbere hari ihererekanyamurage. Abakubyaye n'abababyaye bajya bakwanduza intege nke mu mubiri wawe. Ku bw'ibyo rero uba ugomba kumenya uko ahangana nabyo. Guhangana n'indwara dukora kuyahererekanyamurage bidusaba kurya ibyo kurya bifite ibara ry'umuhondo, ibara ry'icyatsi kibisi n'iry'umutuku. Yarangiza biba bifite B9 bita acide folique. Yarangiza ugashobora guhangana n'ubute, n'indwara, n'ubumuga, n'ubugoryi, n'ubutandame, n'uburangare, n'umwanda byahukomoka. Izo ndwara zose zishobora kuba zikomotse aho ngaho. Ku ngingo ya kabiri ni indemano kavukire. Ni ukuvuga ngo inshuro nyinshi cyane nko muri kino gihe cyacu uhura n'abantu benshi cyane ugasanga batazi biva hehe mu kuvuka. Ubundi kuvuka umuntu ategurwa kugera ku myaka 6, agomba kuba ateguwe mu buryo 5. Ubu ndavuga umwana amezi 3 abanza wenda gushyingirwa urya neza ukarya ibyuzuye. Wamara gushyingirwa hasigaye iminsi 3 ngo uteganye yuko ushobora gusama, ukongera ukavugurura imirire, imitekerereze n'imikorere n'imigambi. Ubwo mu masaha 72, amezi 3 igice cya mbere, amasaha 72 uri kwitegura gusama. Nyuma wamara kumenya ko wasamye, ukamenya kutegura umwana ari mu nda, ukarya indyo yuzuye kugira ngo nibura utazahugwa cyangwa umwana akazabura intungamubiri zihagije, dore ko baravuze ngo malnutrition pendant la grossesse, maladie pendant la jeunesse. Urya nabi utwite ukazagira ingimbi y'ikimuga. Iki kibazo noneho ku bw'ibyo noneho ahangaha bigomba kwitegurwa hakiri kare, ntibirangarweho. Ibi byo kwita ku myenda n'amazu mwararangaye, mukosore. Ubuzima nibwo butunzi bwa mbere umuntu atunze ku isi, iyo buhungabanye umuntu aba yandagaye. Niyo mpamvu ku ngingo ya 3 indyo nke ikennye itetse nabi, nabyo ni ibindi byonona ubuzima. Iyo uriye ntuhage, umubiri wawe ukabura proteine, noho ntukuri icyo bita elasticité, ntukururuke, iminwe igatangira gusaduka, yarangiza utangira kurwara ibingwete, ukatangira kurwara ibihushi. Yarangiza aho nahagaragarira amaso gusa, ariko ahandi henshi abarwayi ntibare uko hangana, aho bizatuma abenshi no mu myanya yo kororoka basaza mbere y'igihe. Noneho indyo nke ikennye kandi itetse nabi yonona amaraso, ikica imyanya igogora. Aho ni hafi indwara ha 3. Aha 4 ni umwanda w'ubujiji n'ukomoka ku busirimu. Ibyo nabyo ni ikindi kibazo. Hariho abifitiye umwanda w'ubujiji, akaba abandi bo bawuterwa n'ubusirimu, ariko nabwo ni igice cy'ubujiji, kuko byanze bikunze uba ugomba koga mu mutwe, ugakaraba intoke. Ntupfe kurya ibyo kurya udakarabye. Izi ntoke muri kureba zirimo terminaison. Umubiri w'umuntu wose uhamena imyanda, wiyupfa gufata ibyo kurya gushyira mu kanwa. Noneho kubw'ibyo ntiwahora ukaraba rero kandi uryagagura. Akubuhuye naho kose urarya, none se wajya uhora ujyana amazi mu icupa yo gukaraba? Oya, bisaba kugira ngo ugire gahunda yo kurya, kugira ngo uzagire na gahunda yo gukaraba wenda kurya. Ariko ntabwo wageraho bitanditse ubunyobwa ngo ubukozemo, aho umwumbati ubufashe, ntugeraho umuneke uburiye, umukati ngiyo kwa Nyirangarama ngaho. Yarangiza bigusaba byanze bamwe baranabahendahenda ngo bashyiraho serviette akanga kuyifata. Icyo nacyo kikaba ikibazo. Rero ku bw'ibyo umwanda w'ubujiji n'ubusirimu nabyo biba ikibazo. Noneho ku ngingo ya 5 ni ubunebwe ku bato n'abakuru. Iyo umuntu ari umunebwe, indwara ziramufata, kuko amaraso ntashyuha ngo avuduke ku rugero ruhagije. Ubundi imitsi y'umuntu imeze nka za rigore. Iyo amazi ari make muri rigore, imyanda ntivamo, ariko iyo imvura yaguye cyane imyanda iratemba. Ni nako umuvuduko wo gukora, umuvuduko wo kwihuta, umuvuduko wo kwikorera, umuvuduko wo guhinga, yarangiza bituma amaraso yihuta neza, maze imyanda ikagenda itakara. Woga ikaba yasohotse, wayihagaritse, wayitumye, wayoze,
bitewe n'uko umubiri wawe ugira umwete. Ku ngingo ya gatandatu ni amahoro make n'umutima mubi. Iyo ufite amahoro make watejwe n'abandi, iyo ufite umutima mubi nawe ugirira abandi, indwara ziragufata mu buryo bworoshye. Nicyo gituma muzabisanga mu gitabo cyitwa Intekerezo, Imico n'Umuntu mu cyigisho cyacyo cya 49. Intimba, agahinda, umubabaro, ipfunwe, ibyo byose bishobora gutuma ubuzima bwawe amaraso atembera nabi, igogora rigenda nabi, indyo itakuyoboka, umwijima wawe ukora nabi. Icyo ku ngingo ya 7, reka ariho nirareba ari iheruka, ariko tugiye kwinjira mu miti noneho nyirizina. Twashaka kubereka neza aho indwara zituruka. Ni ukuyoberwa gahunda igenga umubiri wawe. Iyo umuntu atamenye gahunda igenga umubiri we, umwana ni amezi 9 mu nda. Imihango y'abakobwa ni iminsi 4, yahungabanaho gato cyane ikaba iminsi 5. Birasaba neza ngo umenye neza ko umwana mu nda abwiramo ibihe 3. Yarangiza ibyo bihe 3 bigira ibyo kurya byabigenewe. Uri ku ishuri arya atya, uri guhinga akarya atya. Ibyo byose jya umenya gahunda y'umubiri wawe, kuko kuyoberwa gahunda igenga umubiri wawe birahagije gutera indwara. Ibyo bizaba ari ikintu gikomeye cyane. Nashatse ko nibura buri wese yagerageza kumva bitagoranye. Musomye mu gitabo cyitwa ibimera bivura cyangwa se ibimejeje bivura, paje yacyo 161, paje 161. Muri icyo gitabo haranditse hagira hati, ni amagambo make cyane ndi busome, abambe ndasomamo menshi. Ibyo bita mu byo turya dukeneye ibidukingira umugese, bigizwe na vitamine A, vitamine C na vitamine E. Muri ibyo nabyo tukagira ibyo bita imyunyungugu, nayo turayikeneye cyane. Ntabwo ndi bugaragaze kuvuga kuri byinshi, ahubwo navuga ngo imyunyungugu nibura imwe dukeneye, njye nawe wowe utwumve neza. Iyo tugeze ku by'ubuzima nta yoboka dini tuba turimo, tuba tugeze kuyoboka Imana nyakuri, kuko ubwo Imana yakuremye yaguteganyije n'ibyakugwa neza. Ibyakugwa neza biranditswe, jya ugerageza gukurikira neza. Uyu mubiri wawe ukeneye umunyungugu witwa calcium. Le calcium est nécessaire à l'édification des os en présence de vitamine 2 dans les fonctions neurovégétatives et circulent dans le sang. Calcium irakenewe mu kubaka amagufa. Iyo igize amahirwe ikageramo igasanga ufite na vitamine bita 2, maze bigakorera mu myakura ikorera mu mubiri, kandi calcium ikunda kuzerera mu maraso. Ibyo rero wayikura he? Iri muri dodo. Aho niho wabona calcium. Yubaka amagufa, yubaka amenyo, ituma umutima utera neza, ituma usinzira neza, ariko iboneka muri dodo, ikaboneka mu ngano, ikaboneka muri seleri, ikaboneka mu mashu mabisi, ikaboneka muri kumino, bazibona muri za alimentation zirimo, mu mboga zitwa pinari, mu mboga zitwa fenouil, mu dushyimbo twitwa lentille, mu two bita grenadere, mu tunyamavuta, yitwa piripiri mangira, tugira utuntu tugiye kumera nka karoti twitwa nave, imboga za puwaro, byitwa quinoa, nabyo ni ibinyampeke, yitwa sayiri, zangano mbajya bita ngo ni z'igikoma, sezame na soya. Ushaka calcium kugira ngo impamvu, kuko isi nahera kuri calcium. Kino gihe usigaye usanga umuntu w'imyaka 50 ari guhuka amenyo, ugasanga umusaza w'imyaka 100 akiyafite yose, ugasanga undi we ngo amagufa ye ngo ari ku mungu, abandi bati za disike zarahombanye. Nta kindi kibiteye. Mumenye neza ngo mu mboga mwitaho cyane mu miryango yanyu, muzamenye ko muzakenera dodo, muzakenera ingano, muzakenera seleri, muzakenera amashu mabisi.